Sina kwi ari mundu muntu yakoba rero sotaje unumva. Ni stress nge nako nabaho darisina nanana. Arega nawe. Ushaka ni daris. Nawe ndabuka. Niba mvuri kuruka muri bindi daris. Oya. Stress cyo nyene nuko mbabariye tukongera tu. Stress ndakubwiza ukuri. Yuko niba ushaka kumenya makuru y'ingenda yawe impamvu idakora nyine. Nyine nzabikubwira ariko banje. Bikiguze. Oya nge nyumva reka tugende. Ese yasigaye. Mimis. Sha. Mimi ntabwo uzika umunyeshuri se. Iki kwiga nyine atahani umugore wabwije. Ta yasipite kasigaye yiga mu mugi. Nakura bizi ko yavuye mu cyaro naje kwiga mu mugi. So bamujya muteye mute ndakwi umva kre ntungira ari mureke kugira birebire ariko oya ariko nawe nzi nyine wenda fortress ari nchiti yawe ntabwo wabura kuyemubwira ibi kimubwira hari gihari nakimubwira nuko nta gihari kubera ko ufite umugabo ari bino twite nta n'ikibazo Bite. Ah, okay, same as that. Kuri hanze. Merci. Bite, skutaza nsuze. Tangusuza mama. Umva kusanze nakufakaga. Eh. Abantu se bo bari. Aba ndaje ninji ndakomanze mbona na mu mvumwana ari Sí. Donc vous allez chez Parabas, Wowe, Aruno, Anita. Ah non, je vais recommencer. Peter. Et quand nous sommes allés, nous sommes allés comme une canne de chat. Peter, mon amour, je suis allé. Vous voyez, mon gars, tu ne bois pas quoi, Peter. Vous savez quoi, Peter? Tu viens faire ma course, mais j'arrive quand je suis dans mon fauteuil. Comment est-ce que nous avons un débat assez gentil? I'm going to go to the house. Ndashaka ko hari ikintu mfasha. Wowe ushaka ko hari ikintu ngufasha? Ushaka ko hari ikintu ngufasha se gute? Wamfasha ukanekera umugabo wawe Aruno ye ukanamwereka ko amubabariye ukanekera ko ariho kami ari ngiye nkakunekera Aruno ako se kamubaza ati mu bantu bose ari we muntu wabishyizemo imbaraga cyane kumenya uko amari ahantu hose ubaririza kami kami bimeze bite cyato cyangwa ukunda kami ntabwo nakubeshya kami byari bitangiye kuza kami nawe nangiye kumukunda niyo mpamvu mba mubwira njye ibyo bintu ntabwo gishobora kubyivangamo cyane ko nawe nubwo nzi ngo kamari yo kubona ageze naho Aruno akorera akazi ke nsanga kami nawe uriyo amabaye kuko kamfasha kunyekana kuko ari ashuko bishobora kuba bifite kami koko biragoye ko hari ikintu nagufasha pe kuko ndetse uwo rega wa mbere ubimbwiye na kiri yarabimbwiye njya kureba ndamubura si ubwo namufatira ahandi so nta kibazo ubwo reka ngende nta kundi kerere nazo mubwira zancate ndere ubutumwa bwe musubira ntacyo sawa dari se bye telefone we ni yandufite bye kize ibintu ndi kukubwira ndi kubwiza ukuri kami nta ukibanga amanye ngende ukubwiza ukuri gose kami na uri hano ibyo bya kami aho gore kamwe barije ibintu uyu musimbizi ako ngira inama ndashaka kujya gusura tracing as musaba imbabazi ariko mani wabaye icyo warwaye no wa ako bari uzikuri we gangster twemeraga ngaha muri hudo wowe ibyo byare bya kera barogeye
gusaba Tracy kumusaba imbabazi namwe. Rese ibyo bintu byo kuza kunyigishiriza inama ngo kame ngo mureke ngo ibintu bive umva. Nubisubiye mu gwe muje gushira. Ibintu ndimo ko ya iki gihugu ni cyawe mbere uko ibyo bintu byo gushira. Izi narakwegereye. Igira hano. Rano gato. Narakwegereye. Sibyo. Ubundi ni wamushizemo. Ya ntabwo umudomo. Nta nta none serika tuvugisha uko. Hano. Wamushize. Yorere nari. Eh? Wamushize. Reka nkubwize kuri kame pe. Kabizi ko nagusabye ubufasha mu mumfashe. Urumva igira hagara ntanganiye cyane. Sibyo. Egama rwose wumve utuje nangerekana igamye. Ntacyo bifata. Kame nagusabye kujya ngufata umunjyana ahantu runaka. Urabyanga ngo bino bintu ngo abivuyemo ngo ngo ntago wabisubiramo. Siko byagenze niko nzi kibi cyane man naramutanze kame ntagare mu Rwanda samusize ntagare mu Rwanda ariko pe nakubeshye kama bayo neza nahanari azi nahanari umva amakuru mfite nahanari afite sheri bakundanye ntanubwo yakemera kugaruka mu Rwanda wumve uburyo nyina ahubwo naramugiriye neza ariko bibaze none ntibaramuka batanzikire oya nje nta kimenyetso nakiketse ari we umvuye mu kandi naye nta kimenyetso ngizo ndi coding aze aha mugeze ndi coding nta kimenyetso nawe nzireta hanze reka umbwire ntago ikintu nakoze nge namuhaye ubuzima bwiza ariko kama uzi ko ingaruka ndi kuba mu nubu ngubu ari we ibibazo byose mfite biri kumbaho still nubu ngubu ndi mu ngaruka zuko kame ari we wanwe wandaburije kize genda uhinduke nange pe nakubeshye nange ndi guhinduka ariko ubabarire ikintu batarabonura umukobwa bari ndi kumva mu matu yanyu ngo niba mushimye kubera karaka reka basimusabire deal sibyo nujya kureba Tracy umbabarire wa musemba bazi kubishaka ntuzigera uvuga ko kame mfite aho muriye nawe sibyo ndabizi icyo kibazo azakubwira sinakuvamo wowe ntuzamvemo sibyo hinduka bro guhinduka gera hindutse nanye ko ngiye kandi ngikumye akane nyine na usibye kame nimba kame nange na make in the sure ko agira ubuzima bwiza ashaka ukuntu wa kavese noti kame yahari sibyo noneho yihereza abantu bose bari kumukuru oya kandi kame ameze neza kuko nyuma y'ibyo ngibyo batarumva ikimenyetso cyane zagutanga raporo muri leta ya boris ko bagufungiye imyaka Mana. Ndavuze ngo mu mwana wanje. Ariko Bosco. Ndavuze ngo mu mwana wanje. Ubu ngubu ntutambara nakurangiza. Ndakurangiza ubu ngubu ntutambara mwana wanje. Ariko Bosco. Ariko nahereye nirwa mwinjinga jewe. Ubu ngubu ndiyo funa mu mwana wanje wiruko kwirwa bitakizwa. Bosco umva umbi. Mu mwana wanje niwe chaka. Ura mu mwana wanje cyangwa gumwe. Basi reka tubyumvikane. Tukumvikana iki? Mu mwana wanje nje ngufashe nimba utamaye mwana wanje ntago bikunda. Ariko Bosco. Mwinjinga wikoroza sibi. Kwani nakwishye mwana wanje kamubona noneho bitangoye. Anita wewe umwana wanje Anita ndavuye mu mwatari duni stupid Anita awi n'umuchi wacu tutu dekura cyangwa wamujinga awi ukira ariko ubundi wajikaraniwe igi nakubwira ko nagushaka n'umujinga we ndavuye bya wamujinga wamujinga kire no rewe umwe ubitisha kumeze neza kire no rewe ingumi bahuye wamujinga bite bya uraniga umwe umubyeyi ufite umwana kire no rewe ingumi bahuye cyangwa kigoje uraniga umubyeyi ufite umwana kino kigabo ni kigo urebe ingumi wabuze cyangwa cyane n'umwana sugira ariko ubundi wagikara no bagena kwiyamye uruka gize kundewe urukumba toka kuri wembe sire toka kuri buretse toka kuri wembe sire bega igihungu cy'ikigome awe n'ubwo nakoze cyane pe nyine ibi byari bijye kira gihungu sizi ikintu kinchakaho uri giye kingendaho kigendaho ariko nge sizi ikintu cyo kinchakaho pe ariko kire na uvana gutakura ngo uyu muso nawe umwabyaranye Nu kuri pe afande nago nakubeshye gusa pe yaramfashe ko yarari cyikunda ariko ntakintu mpanga nawe none ko barwara menye nahantu homba mana yaye kuburyo zakukuniga rwano atsakutwara umwana utari wiwe nuko ruzi ko rwamfashe nyine mfite inda niyo mpamvu rushaka no mwana kandi nge nabwiye ko atari wowe pe ariko nago njya nyumva sinzi ikintu abari kunshaka ubundi sinjye urande ukaba najya kubyara na kirya gikara ni gisakuriya nakuberekeza umukara numeze kuriya ariko wibuke ko ubugeze kuba mu buzima bwo Ariko ubwo buzima bwe bwatuma ndya kubyara no mutipe meze ko Of course. None se yaranye sibara muhaye umwana we cyate ntajya kuba mu buzima bayemo. Cyo nicyo kibazo nyine. None we naramubwiye pinda naramuhakanye inshuro nyinshi ariko sinzi impamvu kitahiye umwe. Kuburyaza none ibaze runo rugo ku buryo rutinyitse. Ku buryo yaba nta sana afite nyine uyu mwana akaza nigagura sura musoyeso bwa mbeje hano. Aza abantu banyura urugo kubamize. Kuteza kuniga gutya
ibintu bishobora gukora umuntu rwana maraso yiwe wenyine gusa ngewe cyambiye yuko cyabyiye nyine waba mu cyara ngo cyabyaranye nanjye kandi ngewe pe naramwakanira nabwiye tuzagenda ubwire na mama wawe ko nge ntigeze mbyarana nawe ariko yanze kunyumva ngiye sinzi ikintu nzakora rwose umva kere yego sindaterina ngo menye ngo umuntu yabikoze ahita myanga ateyinda ariko byanga byakunda njya ndyumva yuko umuntu ateyinda byumva cyangwa cyakunda arabizi ko yateyinda yarabyumvishe yego nanone umwana bazwi na nyina ariko numugabo atinda nawe abazi ko yateyinda ariko namubwiye ko ataruye kandi namubwiye ko mfite undi mutipe wa yinteye tugende ugize amahirwe komba nje se muri ko bakunigirije urakoze kuntabara rwose Niki kizamara Sara gahinda? Ndifuza kubona Sara yishimye. Ninde muntu ko kuzamara Sara gahinda koko? Bakunzi ba filime nyarwanda tubazaniye filime nshya yitwa Ishyari. Sara ufite ubumuga bwo kutabona yakunzwe na Jacques nyuma yuko amuhaye ubufasha. None impanga ya Yvette nawe yatangiye gukunda Jacques cyane. None nitwa Jacques mwe babita abandi nitwa Sara nyamara Jacques we yihitiyemo Sara oh Sara Sara Imana ikumugisha pe iyo ntaza kubona aya mazi no gupfa nari gupfa ese bizagenda bite ko Yvette yarahiye ko agomba kumwegukana Kandi usigaye ubeshye niba ari ibyo ngibyo sinzongera kukubona kuri telefone yanjye zanamubwira kugura telefone yawe birashoboka ko Jacques ashobora kuba akunda Sara umukobwa utabona nzakora uko nshoboye kose abo wanjye ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri Big Family TV